Twongeye kubaha ikaze kuri Igihe Sport ni YouTube channel usangaho ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Kuri uyu munsi twasuye Munyakazi Sadati wayoboye Rayon Sport n'umukunzi n'umusportif muri rusange abantu benshi baramuzi. Tukaba tugiye rero kugirana ikiganiro kigaruka ku bihe Rayon Sport irimo ariko no ku bindi, cyane ko iyi kipe iri no kwitegura n'amatora mu kwezi kumwe kuri imbere. Tuganire nawe rero ku bitekerezo bye, ese abayobozi abona umuyobozi wagakwiye kujyaho n'uwuhe, iyegura rya Jean Fideli we yaryakiriye gute, n'izindi topic zigiye zitandukanye turi buganireho rero ikaze mu kiganiro cyacu. Ikaze muri ofisi yacu kandi murakoze igihe.com. Ndumva mumaze kuba inyamibwa, mumaze kuba igisubizo cy'amakuru abanyarwanda baba bakeneye, kandi burya koko amakuru abakenewe. Yego, murakoze cyane. Hanyuma wenda kuri uyu munsi nabwo twagarutse ngo twongere tuganire, ndumva hari haciyemo igihe, wenda twihuse tudatinze cyane, duhereye ubu ngubu Rayon Sport barakubwira ati ku bwegure bwa perezida wari uriho, perezida Jean Fideli, mwebwe ni inkuru mwakiriye mute? Twavuga ko mwabwakiriye mute? Yego, ku ruhande rwanjye ni inkuru nakiranye n'akababaro, kubera yuko uko byagenda kose kumva yuko umuyobozi wawe yeguye, ariko none akegura kubera arwaye, yagize impamvu z'umubiri. Bwa mbere Jean Fidel nk'inshuti yanjye numva nyine ko yagize ikibazo cy'umubiri bikambabaza. Bwa kabiri no kuba atabashije gukomeza inshingano twamuhaye nk'abamambure ba Rayon Sport, nabyo biba bibabashe. Ariko ubwa gatatu noneho nk'umuntu uri mu kintu kuba tubuze umuyobozi waduhedingaga, nacyo ntabwo ari ikintu cyo twavuga ko twakwishimira. Ibyo bintu bitatu rero bituma nyine mvuga ngo birababaje, ariko kundi ruhande Rayon Sport nk'umuryango mukuru, umuryango umaze imyaka narayiyoboye n'abandi barayiyobora, twaragiye irakomeza, na perezida Jean Fidel kuba agiye ntabwo bivuga yuko umuryango wa Rayon Sport uvuyeho, ahubwo nawe urakomeza. Yego, ugakomojeho wenda kimwe navuga wenda nkawe cyangwa nawe kuri manda ye haburaga ukwezi kugira ngo imyaka ine abareyo n'ubundi bari bamutoreye kugira ngo abayobore irangire, ariko iyo myaka ine kuri wowe nka Sadati wibona utubona yarabaye successful cyangwa se hari ibyamwangiye kuko intambara zari nyinshi kuri we pe? Imyaka ine umuntu yayevariwa mu bintu byinshi. Ushobora kuyevariwa mu kibuga kuko aba Rayon Sport niho dukunda guhera. Ushobora kuyevariwa muri administration y'umuryango, ushobora no kuyevariwa muri siporo muri rusange nyarwanda. Mu kibuga Jean Fidel yabashije gushyiraho ikipe ihoraho, irakina yitabira amarushanwa yari yemerewe kwitabira, yaba amarushanwa nyafurika, amarushanwa shampiyona y'u Rwanda n'igikombe cy'amahoro n'iyindi mikino yagiye ibamo hagati, ibyo byose yabyitabiriye. Icyo cy'ubwacyo ni ubutwari, kuko hari n'ushobora guha ikipe ntabashe no kubikora cyangwa ntabashe kwitabira ijana ku ijana mu marushanwa. Muri ayo marushanwa kandi yitabiriye hajemo n'icyo nakwita ni uko yatwaye igikombe cy'amahoro, yagize imyanya yagiye yevoriwa muri shampiyona, ukava ku mwanya mubi uza ku mwiza uza ku mwiza. Ibyo nabyo navuga yuko yabigerageje kubikora uko byari bikwiriye. Mu mikorere, mu mikinire, mu mupira w'u Rwanda ntihaburamo imbogamizi, haba harimo ibibazo byinshi, cyane cyane no ku muryango nka Rayon Sport. Ikipe ya Rayon Sport idafite amikoro ari stable, amikoro twavuga ngo arahari ABCD, turabizi ngo bijaci ishingiye kuri iki. Ibyo byose rero wabishingiraho. Icya kabiri, mu buryo administrative byibura yabashije ku maintaininga Rayon Sport ifite structure, ifite amategeko, ifite abakozi, kuko abakozi nibo bagira continuity y'umuryango.
ndetse bakajya naho tubarizwa. Ibyo nabyo ni uburyo bwo ku branding image, abantu bavuga ngo se Rayon Sports uyishaka isanga he, ukaba ufite aho wayisanga. Ukaba ari Rayon Sports ushobora kuvuga ngo ninjya kuri office ndasangayo secretary general, ninjya kuri office ndasangayo DAF, ninjya kuri office nshobora kuganira n'umuntu ushinzwe marketing. Ibyo nabyo byerekana stabilité bikanubaka confiance ku bapartenaire muba mukorana nabo. Icyo nacyo yaracyubatse kandi wabonaga gifite continuité ikomeze. Noneho mwevariwe ku rwego rwa sport muri rusange, navuga yuko Rayon Sports yagira ibibazo muri sport nyarwanda nk'izindi kipe zose, nk'izindi sector zose cyangwa nk'ibindi bice byose bya sport kubera imiterere y'iyo sport y'ubwayo. Nyambwira abantu ngo ubundi sport y'u Rwanda iyo umuntu ayikubajije urasubiza ngo sport ni iki? Ngo ni imikino yo kwishimisha. Ariko niba tugifata ibintu nk'ibyo kwishimisha, nabwo ubwabyo turacyafite ikibazo. Ntabwo turabasha kumva yuko sport ishobora kubyazwa umusaruro, ishobora kuba hati ya investment cyangwa se yo gushoramo imari yo kugira ngo abantu bakreemo imirimo, babyazemo umusaruro, babyazemo amafaranga nka job creation cyangwa se nk'ahantu ho guhanga umurimo. Ibyo rero bigaturuka kuri politiki y'igihugu y'ubwayo igifata sport nk'ahantu ho kwishimisha. Rimwe na rimwe niyo sport tukayiharira abantu tubifata nk'aho ari byo kwishimisha, ariko umunsi tuzajya spirit yo kumva yuko ni sector, ni imwe muri sector zigize ubukungu bw'igihugu ishobora kubyara umusaruro, ikabyara revenue, igatanga akazi, icyo gihe noneho abantu bazarushaho kubyumva neza. Umva rero naho ngiye kumwivariwa kuri icyo cyiciro, hazamo n'izindi factory cyangwa se hazamo n'ibindi n'abandi bantu, tuvuge abashya izo policy z'igihugu za sport, abazikurikirana nka federation, bikaza bikanafekta no kuri za club noneho atari na Rayon Sports gusa cyangwa atari na football gusa, ahubwo n'abandi bose uburyo kibagomba kumva iyo secteur. Ego turi muri uwo mujyo uherutse gutangaza yuko igisubizo kirambye ubona Rayon Sports yagakwiye ari uko yagurishwe ikigurirwa nyine abo bashoramari, abo baza kwishoramo imari n'ubundi wari ukomojeho. Ariko umuntu akibaza yagurishwe byakorwa bite? Ese ninde kugeza ubu ngubu uyifite wayihereza umushoramari wayigurisha? Ibyo bintu twagira ngo bidusobanurire. Ikintu cya mbere sino kureba ngo byakorwa bite, ahubwo tubanze tunarebe ngo turabyumva, turumva impamvu yabyo. Reka mpere kuri icyo ngicyo, none ndagusubiza ku cyo warumbajije. Umupira cyangwa na sport muri rusange kera wakorwaga mu buryo bwitwa amateur cyangwa se hari ubwo amateur batabigize umwuga. Ni ukuvuga ngo njyewe muri 60 Rayon Sports ishingwa, abantu bashobora kwishyiramo Inyanza bakavuga ati ariko tujye kwikina umupira. Rimwe na rimwe bava no gukina umupira bakajya kwinywera nk'agacupa ahantu bakikoramo kubera yuko bavuye kwishimisha. Wenda uko umupira wa Ivory wa tuzamutse mu myaka ya za 70-80 bakavuga ati noneho umukinnyi wacu witwa Oze ni urugero ntanze, reka muhe akazi muri kampani yitwa Beka cyangwa Karame Rwanda kuko ari abakunzi bacu, ajya agenda akorere hari abamuhembe, ariko aze tumuhe aze dukinire. Umva stili biracyari ibintu biri amateur bitari ibya kinyamwuga. Ariko uko igihe cyagiye kizamuka, sport noneho yaje kujya isabwa kwishyurira depense ikora. Muri izo depense ikora harimo kurokirita abakinnyi, umukinnyi kugira ngo aze kugukinira rokirite mu muho, harimo kumwishyura umushahara, kumutangaho ibikenewe byose kugira ngo agere kuri performance ye, harimo kumushakira imyenda, kumutegurira imyitozo, kumushyira muri lokali no kumujyana kuri match. Ibyo bintu byose nta kintu kidasaba amafaranga. Ngereranyije, simvuze ngo ni imibare iri exact, uyu munsi kugira ngo Rayon Sports ibashe kubaho ku mwaka irasabwa miliyari 1,200,000. Hari abantu b'abanyamuryango
bari mu bibumbiye mu fan club bari barakontribua kugira ngo bagire icyo bakoraho ubwo nde ntangiye kuvuga ngo ya miliyari na 200 ese tubabasha kuyikavaringa fan club za Rayon Sports ziri around ya 50 ziragiye rwose dushimira n'abagabo n'abagore bitanga kuko ubundi kwitangira ibyishimo sinabenshi no kwitangira ikipe yawe sinabenshi babikora ariko bagiye mu fan club yabo baritanze bakoze ibishoboka byose bijyanyije na 60,000,000 ku mwaka biriya bibuga tugungiye kuri point ya kabiri aho dukuru umusaruro wa kabiri ni ku kibuga turagerageje abafana bagiye muri mudu cyagerenswe biri mu bihe byiza ni 180,000,000 burya twinjiza ku mwaka cyangwa 200 havuyemo bya bindi byose bivamo twagiye tuganire n'abafatanyabikorwa bose tubegeranyije ntago birenze 400,000 stiri urumva ko bitarajya kwiza 600,000 kandi dukeneye 200,000 turagiye turateranye turabantu 10 cyangwa 15 turi koko yedutanze 40,000,000 kandi nubwo ntiwize nta nubwo ari revenues ziri stable ntabwo zihoraho kuri 200,000 turi kanda kandi tubonyemo 600,000 ese turajya koko tukeneye 200,000 dufite 600,000 umva atarimo deficit deficit ni igihombo harimo manque harimo icyo tukibura cy'urugendo rurerure ikibazo tukibaza ngo ese hari ikindi kintu twakora ubwo twacuze jezi twashyize ku kibuga abantu binjiye twabwiye abanyamuryango batanze inkunga twahamagaye hirya no hino tubonye kimwe cyakaye kijyo dukeneye none se ko dukeneye 200,000 andazava ese turi ready kuyazamura ese niba tutari ready turi ready yo kujya dushyira muri association yo kwishyiramo imyenda ya 300,000 buri mwaka ni urugero ndimo gutanga niba tutarirejire dushaka indi solution abantu babonye ibibazo bagomba no gushaka ibisubizo tugomba gukoresha ubwenge bwacu n'ubumanzi Imana yaduhaye kugira ngo dushake ibisubizo by'isi turimo n'isi irimo kutwegzije uyu munsi turashaka 200,000 ariko ejo siyo tuzashaka mu myaka 5 tuzadushaka 2,000,000,000 kandi turimo kwinjiza aho twinjiza twahabonye turimo no kumaximize ibishoboka so nkavuga ngo rero igikurikiyeho abantu bakagombye kubibona mu bundi buryo bakavuga ngo twari tubayeho nka association yitwa association Rayon Sports mu mategeko y'u Rwanda amategeko agenga association buryo abantu bose turareshya niyo sadate nagenda nkatanga inkunga ya 5,000,000 cyangwa 10 nzareshya n'uwo atanze contribution ya 2,000 kuko iby'itegeko riteganya ariko nubundi nibyo turimo gutanga ntago bi-respondinga ntago bitanga igisubizo cyanyacyo cya finance dufite niyo mpamvu tuvuga ngo dutangiye dutekereze ari n'ahandi nakubwiye ngo na polisi y'igihugu itangiye itekereze yo gufata siporo nk'ahantu ho kwishimisha gusa ahubwo itangiye ifate siporo nk'ahantu ho kwishimisha ariko tunabyara umusaruro ni ukuvuga ikaba pati ya loisir ariko ibyazwa umusaruro muri icyo gihe niba pati ya ruwazi kuko ruwazi na siporo ntiwabitandukanye n'ahantu abantu bajya kwishimisha bagomba kudetanta bakarekura ibindi bakishima ariko tukanabibyaza umusaruro niho rero navuze ngo twatangiye gutekereza nk'abareyo ni n'igitekerezo twatekereje ndibuka ubwo twari mu assemblée générale ya Rayon Sports yabereye kuri muhazi njye wari uyiyoboye harimo umwanzuro twabifasheho tuvuga ngo Rayon Sports yakagombye gutangira gutekerezwa mu buryo buri investment tukayibyaza nka company ishobora gushora amafaranga noneho iyo company ikaba yagurisha imigabane ku banyamuryango bayo simvuga ngo tuyigurishe Oze cyangwa tuyigurishe Sadate kuko no ku isoko ryo mu Rwanda n'abantu kugira ngo bumve iyo investment nacyo ni ikindi kibazo umuntu umenyere kwigurira ikibanza cy'akakigurisha cyungutse ntabwo uzamubwira uti ngo ino muri Rayon Sports ushobora kushoramo miliyoni yawe ejo bundi akaba twayabyaza umusaruro nacyo ni ikindi kibazo no kumvisha abo bantu ariko muri assemblée générale twavuga ngo dushinge company abantu baguremo imigabane dushore noneho dukore Rayon Sports ibyara inyungu
dushore mu bintu binyuranye ari nabyo bizanagaruka bigatunga none na ya ekipe dushaka yuko shining turebe muri za no mu bihugu bidukikije niyo wajya muri Simba cyangwa ukajya muri Azamu cyangwa na Yanga hari imbaraga z'amafaranga zihari ziri inyuma yari ya makipe umwaka igihe twajyaga mu matsinda ziya kipe twarazisezereye Yanga twarayisezereye yari iri hasi yacu ariko baraje hano baricaye bo barareba ngo dukore iki bari ibibazo bafite bashaka n'ibisubizo byabo uyu munsi ntago twakwigeranya nayo ariko nabare bumve ko nejo natwe dushobora kwicara tugatekereza mu buryo burambye aho twakura ubushobozi kuko ubushobozi nibwo busigaye bugena ibintu byose nubwo ubushobozi buva ku bwenge ubwenge bugatanga ubushobozi natwe tukaba twavuga ngo ejo twashora abantu rero bagurishwa Rayon Sport twabashakisha mu batsho gutanga imigabane yabo abayigurisha Rayon Sport n'umuryango ufite banyira ufite ba members buri ufite abamambure bazwi bibumbiye muri za fan club bafite assemblée générale ibahagararira mu rwego rw'amategeko so Rayon Sport abantu bakayifata nk'itagira banyirayo barahari umunsi ba decide biciye muri assemblée générale yuko ibyazwe umusaruro abo babikora kandi legali cyangwa se mu rwego rw'amategeko barabyemerewe yego ndakekereza iyo ngicyo cyo mu byukuri cyumvikanye hanyuma umuntu yakibaza muri iki gihe twavuga yuko Rayon Sport na muyobozi ifite cyane ko president aherutse kwegura kandi yayoboye n'igihe kinini bigaragara ko ari wenyine komite yatoranywe ho yagize gutya navuga ko niyagaragara cyane umuntu yakibaza noneho muri ibi bihe ikwiye kubya yabyitwaramo gute ese ninde ukwiriye kuyiyobora cyane ko arabura n'ukwezi noneho yamanda Jean Fidèle yari yatorewe none uhirangire bya nyabyo igihe kibe kigeze cyo gushaka undi ninde ubona ukwiye kuyiyobora akwiriye kuba yujuje ibiki reka mpera ahantu ku myumvire twe dufite nk'abareyo tugomba kumva kugira imyumvire y'ubuyobozi bumeze nka piramide piramide uko yubatse ihera hasi ifite fondasiyo ikazamuka ikazajya ku gasongero kayo akari agasongero ni perezida ariko twebwe igihe muri fondasiyo yacu twaba dufite fondasiyo iri erarije cyangwa itajegajega na perezida ntago yakagombye kugira ikibazo perezida kuba yakwegura ntibivuze yuko umuryango wavuyeho bivuze yuko perezida yagiye hari na komite ye yari hari wenda itarakoze cyangwa yakoze nge iyo evaluation sinayikora ariko irahari kuko yo ntiyigize yegura n'ubundi ubuyobozi bwa Rayon Sport burahari Rayon Sport ifite vice president wambere ifite vice president wa kabiri abo n'ubundi bakomeza iyo transition yuko perezida adahari ubuyobozi n'ubundi burahari ariko icyo bakeneye ni uko tuba turi sude hasi kuri fondasiyo yacu kuri ya piramide nakubwiraga kugira ngo nabo badahungabana ariko tukavuga ngo sejo ndi ko tugiye kujya mu matora Rayon Sport ikeneye uwuhe muyobozi Munyakazi Sadate yayoboye Rayon Sport afite ibyo yakoze byiza afite ibyo yakoze bibi afite ibyamunaniye afite ibyo yashoboye Nasimbuye Muvunyi nawe afite ibyo yakoze afite n'ibyo atashoboye Gacinya n'abandi umuntu wakagombye kuyobora Rayon Sport nuwaza akareba muri ayo mateka yacu akareba ibisubizo twebwe nk'abayobozi b'icyo gihe tutatanze akabiha umuryango akavuga ati wenda hari ikibazo cy'ubushobozi akatwereka solution ku bushobozi bwa Rayon Sport ntibibe solution yo kuvuga ngo niwoze ngo tuzaba tujya kureba abaze ngo 2,200,000 ahubwo akaduha solution yo kuvuga ngo ntago nabigishije ntago nabatamitse ifi ahubwo ndimo kubigisha kuyiroba akavuga ati wenda dufite ikibazo cy'ikipe ikomeye akatubwiye ati mfite solution niyi akatubwiye ati dufite ikibazo cy'ubumwe bw'abareyo ati solution yacyo niyi uwo muntu naza akaduha programme koko ubona zifatika ari nawe muntu twifuza abareyo twakagombye kumutora ariko inshingano yacu ntigarukiye mu kumutora gusa ahubwo tukumva yuko tugomba no kumushyigikira kugira ngo abashe kujya ku ntego umuntu ariyo duhaye programmes haba nakeneye yuko tumuba hafi kugira ngo dusupportinge ibyo yaduhaye kugira ngo bigereho muri make rero sinavuga ngo ni kanaka ariko navuga umuntu nkeneye wo kuba yayobora Rayon Sport gutanga igisubizo kuri finance ya Rayon Sport kuko ki cyangwa se hari ubwo ki umuntu yahita mu kinyarwanda nk'ikintu cy'ingenzi ikintu cy'ingenzi
dukeneye ni ukugira ubushobozi tukakompetinga na polisi tugakompetinga na APR zifite ubushobozi buri stable uwo muntu agomba kutwereka yuko agomba kutwereka ubwo bushobozi amaze kubona akaduha igisubizo mu kibuga Rensport ikaba yakipe ikubita amakipe yo mu Rwanda ikajya no mu mahanga yarangiza akanatwereka uburyo ki abariyo twese tugomba kuba hamwe kugira ngo dushyire ingufu Rensport ifite abafana benshi ifite abakunzi benshi ifite abanyamuryango benshi management y'abo bantu bose nayo nirindi somo ni ya management isaba yuko abantu bashyirwaho uwo muntu rero ufite izo gahunda nk'eshatu ndi navuga yuko yaba ari mieux placé mu kuza kuyobora Rensport Anima sada ukomoje ku kintu cy'ubumwe bw'abareyo cyangwa se guhera kuri fondation iramutse imeze neza president hejuru ku rugero rwa Tanzania rwa piramide nta kibazo yazagira gusa kenshi tubona amazi iminsi umuyobozi ugiyeho ubona aterwa amabuye cyane agasanga wacitse ibice bamwe turamwemera nitumwemera ubucyuye igihe bwo ari n'abatagatinyaga kugata uyu muntu yaturutse he n'umutsindirano cyane kuwenda mwiye n'abasimbuye mushobora kuba muzi wenda uko byagenze ibi bintu kuko byari byo Jean Fidel rero n'umutsindirano cyangwa se wenda nkamwe nari musanzwe n'ubundi mu muzi reka duhere ku bibazo by'abareyo ibibazo by'abareyo ntago ari ibibazo bya Jean Fidel si n'ibibazo byo kuri Sadate sinibibazo byo kuri muvunyi sinibibazo byo kuri gacira buri komite yabayeho yahuye nibibazo kandi ibibazo byayo na buri komite yagize ukwikemura ibyo bibazo ikibazo gikomeye cyabareyo twari dufite nuko nta na structure twari dufite itugenga tuvuge ngo president yagiyeho ajyaho gute akurwaho gute abazwe ibyo akora gute ntabwo ari ukubyuka ngo ujye ahantu runaka muri agatsinda muvuge ngo turamwirukanye oya hari uburyo byakagombye kuba bikorwa mu buryo bw'amategeko iyo ubwo buryo buhari rero mwese muyoboka ya mategeko mukavuga ati wa muntu ashizweho nuko twiyemeje mu mategeko yacu akuweho uko twabyemeje mu mategeko yacu cyangwa se atugejeje ku ntego dukurikije uko twabyemeje mu mategeko yacu iyo tugiye andeworo ya mategeko yacu tukajya kure mu tugurupe ugasanga twahuriye mu kabari runaka ku musozi runaka ubundi abandi twahuriye mu kandi ahandi twagiye hehe abandi twagiye kuri radio gutukana mu by'ukuri tumera nka zangabo zitagira umutware zirirwa zishondana aho kugira ngo zijye kwiyubaka cyangwa no kwirinda icyo ni kimwe icya kabiri tugira imyumvire kubera ubwinshi bw'abakunzi bacu tugira n'imyumvire itandukanye iri high iri medium n'iri hasi ariko ugasanga buri wese arafata icyemezo buri wese muri Rensport arashaka kuba ufata icyemezo rimwe na rimwe tukanisenya umuntu aragiye kuri radio ati umuyobozi wanjye sinanamwemera okay ntumwemera n'umutsindirano nko kubivuga iryo jambo uvuze riragira impact ku mupartner yagiye gushaka avuga ati se ko nabuyobora batakwemera uraza kumbwira ngo nze dukorane nabuyobora batakwemera ndese ninza n'amafaranga yanjye ngo dukorane abuyobora batakwemera biragenda bite iryo jambo uvuze wewe wise rito wise kujokinga wise ngo urimo gutukana urimo gutwika abantu bakishyura abandi ngo bajye ku maradio batukane cyangwa bavuga ibintu nk'ibyo byose yes bikore ngo urimo kurwanya kanaka Sadate Fidel n'undi ariko tekereza ngo wowe ibyo urimo gukora birashitenya wa muryango ubeshya kukunda ubwiye umuntu ngo wewe uriya muyobozi wanjye namutsindiriwe na RGB na ministeri ya sport okay good reka tubifate ko aribo mu gutsindiriye ariko ni umuyobozi wawe njye buriya muri kamere ngira umuyobozi wanjye ngomba kumwubaha ngomba no kumuyoboka nk'amuheza ikiganza kugira ngo mu icya kiganza muheje no kumbwira ngo nemeye kunyobora ariko mu kunyoboka nteze imbere ukaha ukama ibisubizo njyewe nkeneye ariko ninjye hariya aho kujya ngo utere ibiganza nkashaka ibigugira ujye ubona ingabo za Kongo ingabo za Kongo iyo zigiye ku rugamba hari irase umwanzi hari irasa iyubwayo irasanya iyubwayo hagati yayo hari ivuza induru hari kurura iki hari yambaye fime hari hagari irebera hari usenye birimo gukorwa ugasanga bya bindi byose bibaye akaduruva natwe tutitonze dushobora gushiduka twabaye nk'abo ngabo umuntu akaba arimo kubaka undi akarimo gusenya ndemo kuvuza induru
undi arahagaze arebera undi agize gute undi agize gute ariko se ati the end cyakindi dukunda twita Rayon Sport ngo turimo kucyubaka cyangwa tubagiteza imbere ntabwo tugiteza imbere subije rero ku kibazo warumbajije uti se wari umuzi Rayon Sport n'umuryango mugari ufite miliyoni n'ama miliyoni y'abantu uvuze ngo abantu bose urabazi cyaba ari ikibazo aho ngiye mfite imyumvire yo kuvuga ngo nzayoborwa n'umuntu nari ntiwenzi nange ndaba mfite ikindi kibazo kuko abantu bose muri Rayon Sport simbazi kereka niba nshaka ko nzayoborwa na kaka groupe k'abantu restraint k'abantu runaka kishyize ukumva yuko kagomba kuba ariko kabazwa ibyo bintu nibwo naba mfite ikibazo ariko twaguye ibitekerezo tukavuga ngo niba turi ama miliyoni 53 nkuko tubivuga ntabwo abo bantu bose Sadate Munyakazi nabamenye n'ejo azaza mu buyobozi nta nubwo nzaba muzi cyangwa muzi ariko inshingano ufite si uko ntamuzi ahubwo ni programme anyeretse narangiza nkanavuga ngo se input yanjye cyangwa icyo nshyizemo kuri uyu muntu ni iki ari nacyo Rayon Sport ikeneye kugira ngo ijye ukumvikana urumvikana nk'umuntu utabishyigikiye kubera iki umugani kari abahoze bayobora Rayon Sport kandi nawe urimo kuki wenda we tutakubonyeyo umuntu ashobora no kwibata ise Sadati aho Rayon Sport gutyi ari ku ruhe ruhande njyewe ndi ku ruhande rw'ukuri ndi ku ruhande rwa structure ndi ku ruhande rwa stati ndi ku ruhande rw'amategeko ntabwo njye nshobora kwiyasosiya n'ibintu biri hande yore y'amategeko njye sinshobora kwiyasosiya n'ibintu biri inyuma ya structure twashyizeho icyo gihe nasaba ko iyo structure ihinduka navuga ni muduhemo mu bagize inzego za Rayon Sport muduhemo n'abahoze bayobora Rayon Sport muduhemo izina rijye muri stati icyo gihe niwansangana akavuga turaganira ibiki bya Rayon Sport namubwira ni stati irabinyemerera ariko umuntu aje akambaza atari ku bundi ibi mwajemo byitwa iki namusubiza gute tujye tureba kure tujye tunashishoze abantu baragiye bajya epfiriya mu Kinigi baricara baratekereza barahura bazi ko barimo gukora ibintu byiza ariko inyuma igihugu kitweka ko wenda bitari byiza ejo nanjye nshobora kwisanga icyo cyicaro kitari kidafite foruma n'imwe icyemera kidafite structure n'itegeko na kimwe ricyemera ejo nkajya kugitangaho ibisobanuro so ntabwo rero ndi inyuma ya Rayon Sport ndi inyuma ya Rayon Sport ahubwo reka mvuge ngo ntabwo ndi ku ruhande urwo ari rwo rwose ngiye ruhande ndiho ni Rayon Sport umuyobozi uzajyaho akampamaga nzamwitaba ubu Rayon Sport ifite aba komite nyobozi n'impamagara ikangisha inama nzayitaba ifite esigi n'impamagara akangisha inama nzamwitaba ariko foruma y'abahoze bayobora abantu bameze gutya icyo gihe mba natangiye kujya ku ruhande njye numva mu neza ya Rayon Sport ibyo twakora byose twabikora muri strictes z'umuryango twashyizeho nka Rayon Sport icyo kintu rekana nagishimangire abantu muri sport ngo ni abantu batavugwa ni abantu bikoreye ibyo bashaka ibyo unabisanga mu makoperative rimwe na rimwe ibyo bintu rero bitereza bad management ugasanga abantu bahura mu makimbirane kubera yuko basohotse mu murongo w'ubwabo bishyiriyeho urakoze amatora aregereje waba uteganya gusubiramo uraje kumbaza gusubira kuri wa Rayon Sport bakunzi b'igihe ndabazi muri benshi bwana wose wansubira muri ofisi yanjye njyewe Munyakazi Sadate nta gahunda n'imwe yo kuri wa Rayon Sport mfite ubisabwe urayikunda pe uranamushyigikira umuyobozi wese ugiye icyuvuza ahubwo bungiye kukwigira bakakubwira ati Sadate ewa icyuvuze rwose turabona ari wowe wakongera ukaduha amahirwe ya kabiri abareba babigusabye kuko rero urayikunda wayakanira oya ahubwo icyo uvuze uti umuyobozi wese uzajyaho yizere sinzi uwo ari we ariko yizere yuko my support irahari full support nzaba nshoboye basabye ko ari wowe umuyobozi nawe bakagushyigikira oze rwose ntabwo byashoboka pe rwose ikinyamakuru igihe si ntimufite audience nini ku isi yose mbivuze mbibwira isi yose yuko Munyakazi Sadate muri gahunda afite ntabwo nayobora nakongera kuyobora Rayon Sport kaba ari kaya mvugo ngo warakanzwe hari byinshi umuntu aba yarabonye hari exposure Rayon Sport gushyiraho hari pressure Rayon Sport gushyiraho hari umwanya uhari Rayon Sport hari umutungo wabo uhari Rayon Sport ariko ati the end igisubizo kikaba ibitutse
aha ntibakabyibagirwe bisobanuye ko abaye DC ku buyobozi nge nabaye DC sure we nuko abantu bavuga ibintu wenda yaba direct ku kibazo ngo nta diplomasi washyizemo nta politique nta kiboya ibi rwose niko kuri nafashe umwanya wanjye weekend zanjye sinataha ubukwe ahubwo nkajya muri Rayon Sports iyo office niba mubyibuka yahoragamo ba Rayon Sports akazi kanjye nsa nkugashyize ku ruhande umutungo wanjye ukagenda ukanawufata rimwe na rimwe ugahisha n'umugore ko wawufashe ukawutanga nishyura abakinyamaro kritema ndahemba kuva ku bwa muvunyi ndahemba ku bwanjye mu mutungo wanjye niyo ni 94 ziragenda nkuri imishinga ya MK card yantwaye miliyoni zenga 150 rikodi zirahari ndara majoro nubaka structure shyiraho negura stati amaregrement d'ordre interieur shyiraho za business plan shyiraho ama strategie yo kugira ngo Rayon Sports ibikigo gikomeye umwanya wange wose ndawutanga at the end ati byose ni sedate iyo mimi sedate arashaka gusengera Rayon Sports n'abagumana natanze amafaranga yanjye ntanga umwanya wanjye nubaka ibintu byose kugira ngo mpindukire mbisenye havuga nti rero narananiwe oze naratinye oya rwose nabareba babambona muri iyo sanse oya nzasigitira ubuyobozi bwose bwajyaho icyo cyo ni promise nihaye nahaye Rayon Sports ariko kugaruka kuyobora ahubwo kera nitanga imigabane abantu bakaba baguramo imigabane nkaza nk'umwe investor cyo akureba niba ari cyo mfite nanjye nkaba nashora nk'abandi bose ariko kuyobora no Yego dusoza ukomoje ku kintu cya MK card wari wanatangije ariko hari n'umushinga wigeze ku launchinga wa stade muri ibyo byinshi waruvuze kandi ni ikibazo gikomereye navuga sport y'u Rwanda ibikorwa remezo n'ubyo yego biri kubakwa ku bwinshi ariko biracyari bike iki kintu cyo ukiri umuyobozi wavuze kuri iki cya stade n'umushinga washobokaga cyangwa ubona uriya mushinga washobokaga 100% niba ufite population ya 5.6 million zikuri inyuma we muyobozi ukananirwa kuyubakira one stade stadium 60,000 wese waburi kandi uri kandi yuhe muyobozi niba utashobora kumanaginga abantu 5.6 million kugira ngo mugiye kugikorwa nk'icyo ni ikibazo ahubwo ikibazo kikaba ngo no mu byo bantukaga nacyo kirimo bati uratubwira ibidashoboka kubera iki uratubwira ibya stade kubera iki umuntu akakubwira ngo uwe muyobozi guhambwiye ngo uzanyubakira stade wambeshye ukabintukira ahubwo wambajije strategi nzakoresha kugira ngo mbigereho ese wanabanje kureba koko bikenewe ese wabanje no kureba yuko tutaba twubareba Rayon Sports yubatse stade tugashya hariya gikundiro stadium my friend my dear value yacu yabihindutse kandi umuntu wese waganiriza ngo mfite abantu 1.6 million badukunda mu gihugu cyose ngo ino nyubakiri stade tuzakwishyure mu myaka ingahe 30-40 barabyemera amushwanye na mfite ababishobora kubikora tukabishyura mu myaka 40-50 ako se nanone umuntu yakibaza wakubaka stade utahembye sada irero nyine niba buri hari ikibazo tugira abanye umuntu yafite inzara ntatekereza neza nibyo ni byo ntabwo umuntu wana nk'u Rwanda rurimo kubohorwa abantu bawe barwaye amavunje imihisatsi yabaye imihirimbiri imyenda tutamese urabanza ugakora social transformation ugahindura imyumvire y'uriya muntu wamara kuyihindura noneho uriya muntu uhindutse n'utangira gutekereza iterambere natwe abariyo hari ahantu twari turi mu mitekereze no mu myumvire tuvuga ngo turwane no guhemba yes ahubwo ikintu nitwakagombye kuba tutanagitekereza niyanzara nakubwira gituma tudatekereza neza niyo mpamvu nabwiraga siko nitwongerera amafaranga niyo mpamvu nabwiraga nirukaga nshaka abo twita local companies abantu lokali kampani ziri lokali kugira ngo zibashe gukavaringa yanzara yacu noneho nitumara gushyira inzara dutangiye gutekereza ibikorwa by'iterambere kandi birambye kandi nta nubwo wakora igikorwa cy'iterambere udafite dream nini ugomba gutekereza bihambaye ukagira indoto kuko indoto nizo zivamo reality
uzagende urebe America New York yubatswe nabandi nabadinimazi nabantu barotaga bakavuga ati uyu mugi turawubaka abantu bakabagira basaze mu gihe cyabo ariko bari 5 bari abantu batanu uyu munsi turabona New York itwe n'abantu miliyoni 100 nawe rero utabaye umudirima urote I say ya uri ntago wajya hariya uramanuka isi yaka kanya rero niki gihugu kidafite abadirema abantu batekereza byagutse ntago byose nese vision 2020 niba bavuga ko itazashoboka abantu bakavuga ngo ibibazo bakimihanda igiye mu makaritsi abantu babyemere ama hotel de 5 étoiles ndibuka president Kinito naza mu Rwanda yagarukiye ku kibuga avuga ngo na hotel yashyikiramo uyu munsi turahostinga aba president 50 cyangwa 100 bakabona aho tubaraza nuko habaye abantu batekereza abantu bafite intekerezo zagutse inzozi n'abareyo rero niba dutekereje akantu kamwe kitwa stade twumva ko ari inzozi zikomeye oh my friend biracyagoye eko hanyuma dusoza ari ubutumwa wagenera abakunzi ba Rayon Sports n'abantu abareyo muri rusange tugana ku musozi akambwira ba Rayon Sports nti why twebwe kuki ari twe ducandagaguranamo kuki ari twe tudashyira hamwe kuki ari twe turi abakene kuki ari twebwe kuki Imana yaduhaye potential yaduhaye potentialité yo kuba turi benshi ariko kuki tutayibyaza umusaruro bajya bavuga muri Bibiliya ngo iyo uzi ubwenge Imana igira guti irakureka Imana yaduhaye igikundiro iduha abanyarwanda kuki wayi tutabyaza abantu umusaruro iyo potentialité ngo twaguke duhinduke igitangaza buri mureye yibaza iki kibazo kuki twebwe kuki turi abakene kuki tunanirwa kuki tudashyira hamwe umuntu rero namara gutekereza kuri iki ngiki igisubiza akifate mu mutwe we no mu mutima we ashyireho n'akadomo iyo ni message nabareyo kuvuga ngo sadata ziyo aziyamamaza muvunya aziyamamaza agacinya aziyamamaza ndende aya mazina rwose mwiyatindaho uwo dukeneye ni umudirima wo kuza kutwubaka muvunyi n'abafite dream azazi dukubite nk'abareyo twishime Tadeyo numva bavuga ngo uzaza kuyobora Rayon Sports niba afite iyo dream yo kuduhindura ibitangaza azazi dukubite nundi niwo twaba tutazi azanye programme yo kutwubaka tumusupporting ariko twogwa muri hwayi twebwe kuki twebwe turi abakene kuki twebwe tudatera imbere kuki twebwe tudashyira hamwe kuki twebwe ibyo tubisiga inyuma ahubwo du focusing imbere yacu icyo ni kimwe ku bakunzi ba Rayon Sports ku bantu muri rusange Rayon umukino sport nifatwe ku rundi rwego baduhaye minisita mushya wa sport baduhaye PS mushya wa sport nibaze baduhindurira inzozi zacu tubone sport iri ku rundi rwego atari sport ijya kucungira ku bantu twagiye guhaza nationalité gusa atari sport ijya gucungira ku bantu twagiye kugura aba bakinnyi tuzi ko ari bitangaza bakaza bakaba flop hano tukamara imyaka ibiri tubahemba kuko twabasinye contrat ni tuzisesa fifira duhana ahubwo iba sport idevelopa kuva muri sekte zose football basket volley ive mu bana umupira uva ku mwana w'imyaka 6 kujya ku myaka 8 hari ikiciro abafite kuva ku myaka 8 kujya ku 12 hari ikiciro abafite kuva ku 12 kujya ku 16 tuba dutangiye kumuha orientation kuko ari cyo twamubonyemo nibaza bakatudevelope sport tuzishima kuri tapi niturangiza tunabibyaza umusaruro mu my investment anyuranye niba ki hotel sportif tuvuge ngo nitwakira ikipe nka piramide turayatya muri hotel ifite complex ifite ibintu byose piramide iri bukeneye mu myitozo no kwitegura match ifite ibibuga ifite amapisine ifite amamis donc ifite ibintu byose biri responding aho icyo gihe nzahita ntekereza muri investment ya sport undi nawe avuga ati reka ntekereze mu investment yo gukora umwenda jezi kuko Rayon Sports yicuruje jezi miliyoni
ibyo byose tubitangiye kubitekereza muri investment ariko igiye muri sport muri ministeri mwicara mukumva ko sport ari ibyishimo gusa nta kintu tuzageraho banyakwa rero mwagiriwe icyizere yaba ministeri ndumva ndamuzi PS ndamuzi ibitekerezo byanjye nibyo ni mutwubakiye ni bwa core development y'umupira nitwangiza tunayukoremo invest tuyishoremo ishoramari abantu turyoherwe dushobora sport touristique byo binikora fifi za hano igakora inama abaki bakaza hano byandira umusaza aba yaduhaye natwe tutangiye gutekereza ko twazana abandi bakakora sport sportif touristique hano ese undi tuzakira amagare isi yose izabira ni iki gihugu kitaduhaye ahubwo twebwe turi kibyaza umusaruro gute wasanga nabo tuzajya mu magare badahari wasanga n'igikombe cya Afrika wenda umusaza dutegurira kuzaduhesha n'ikiga ibi bikorwa remezo ntabwo wabyubaka buryo udafite dream nde yindi ugasanga nta tutarimo no gutegura abakinnyi bazakina n'icyo gikombe ubwo se ibyo nabyo bizava muri polisi y'igihugu n'abatekinisi bakagombye kuba babikora so ngiyo hari igihe umuntu avuga ku bya siporo kuko ko ari imwe muri mu bintu umuntu yabayemo akagira akababaro ariko umubabaro wacu muwumve gutyo abantu bo kurangazwa n'utuntu duto ahubwo turebe imbere hacu hari iki njyewe munyakazi adate nzabigezamo uwe musaruro I want money, I'm a businessman. Njyende mu businessman ikintu cya mbere ndeba ni inyungu bien sûr ibyo birazwi ni nyuma yo gukunda igihugu abantu barabizi ariko imaze gukunda igihugu ngomba gushaka inyungu rero maze kugira reka nkubwiyeze abahanga muri ekonomi bavuga yuko igihugu kugira ngo kibigikire nuko batatu ku ijana batuye igihugu bagomba kuba bafite hejuru y'ibihumbi magana inyungu y'ibihumbi magana atatu by'amadolari ni ukuvuga hejuru ya miliyoni magana atatu z'amadolari buri mwaka mu Rwanda se gatatu ku ijana turabafite wasanga na zeru n'ibice zeru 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 rimwe turacyafite urugendo rwo kugira ngo tube abakire so rero ntabwo tuzaba abakire tutabona opportunities zihari ngo tuzibyaze umusaruro njye ninshora mu kintu nzatanga akazi ejo iyo nyungu nagize nzayishyira kuri banki bayicuruze cyangwa nyishoremo ibindi bintu ntanga kandi kazi igihugu kibeho abantu rero kutabibona gutyo tukajya muri sadate sadate agiye kuyobora tumutukisha abantu tumwangishe ajye kuri social media bamutuke ajye ku binyamakuru bamutuke urahantu kaze ngiye kunduka nta kintu bimpindura unzi ko nzi aranzi wewe uzi ukunzi uranzi igihugu uko kinzi kiranzi niba ari sadate ugira gutya ni gutya niko bamuzi ntabwo kunuka ibyo biri butume bahindura uko banyumva kandi n'ibiri butume nanjye mpinduka ahubwo wowe urimo guta umwanya kandi twakagombye kunga imbaraga ubu nizo mesaje nashaka gutanga urakoze murakoze cyane urakoze nawe